Yes. Reka nongere mbahe ikaze kuri Oasis TV1 dore ko nubundi tugenda tubagezaho amakuru ashyushya ama breaking news ndetse tukayabagerezaho ku gihe ariko iyi ni inkuru y'akababaro narindi kumwe n'umuvandimwe umutasi mukuru Skaitu ndetse tubona turi kwanariza urubanza rwa Titi ndetse bitagenze neza twasobanuraga uburyo Titi atitwaye neza ndetse hari ingingo wabonaga zigenda zimufata ariko inkuru dusanze hano Serenity ni inkuru ibabaje. Prince Kid bwa nyuma na nyuma Ishimwe Dieudonné akatiwe imyaka 5 ndetse agatanga n'ihazabu za miliyoni 2 ndetse ni inkuru ibabaje mana Dani Skayitare koko ngo mubwire iyi nkuru mwoka byaramwe noneho turabigenza gute. Prince Kid rero nawe ashaka kumanuka anytime kuko urubanza rwa mbere yari yabaye umwere ndetse nyuma yuko abaye umwere za kurangira. Yes Skaitu sana ni inzara ndi kumwe n'uramu nge natangiye ikiganiro ari ndi kumwe n'uramurezi rizuba se riri hano wa boro man nge natangiye ikiganiro man twari turi kuvuga ku bya Titi ariko inkuru y'akababaro hano wa boro izuba rya ringo yamaze kugera hanze rwose ku buryo ngo bigenze gute se Prince Kid bamushyize Zinaryima ni Simbi TV ni J.com ni Nyarwanda ni cye kinyamakuru ushaka kureba nge niviri Nyamirambo narinzi ko Prince Kid ibi bintu bye byarangiye narinzi ko nyuma yuko abaye umwere hakaza ibimenyetso bishya none se ko narinzi ko yabaye umwere mw'abantu kare twatanye ikiganiro umva mubwire bro njewe narinzi ko umusaza yabaye umwere kuko ejo bundi namubonaga mu gikwe ari marasuha ari mara DJ ari kumwe n'umugore wiwe bameze neza bagenda bacabayinga bro siramuhamye Sinaryimana abana burya nyine ngo ni bya bindi muretse nsome inkuru neza kuri mbabarira urebe mbabarandebe ku J.com nse mbwira Dani buretse breaking nyikore nta kundi birababaje nyine buretse ndebe kurikirana mu gihe umutasi n'ubundi ari gukurikirana no kwihanganisha umuryango. Ndabyibuka umunsi umwe ubwo Prince Kid yabaga umwere ukuntu abakunzi ba showbiz bishimye bagaserebura ndetse imodoka cortege zirenga 30 ziganjemo abanyamakuru ubwo berekezaga Mageragere bagiye kumuzana. buretse gato reka nisomera amakuru buretse gatoya ndebe Genda umutasi ngomba no kwifashisha n'ibindi bitangaza. Nta mwuka mfite Sky. Buretse gato nta mwuka mfite kabisa. Prince Kid yakatiwe gufungwa imyaka 5. Urukiko rukuru rwakatiye Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid igifungo cy'imyaka 5 rumuhamije ibyaha byo gukoresha undi imibonano muza bitsina ku gahato no gusaba cyangwa gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina. Urubanza rwagombaga gusomwa kuri uyu wa gatanu tariki 13 Ukwakira 2023 saa 5 z'amanywa ariko rushyirwa saa 7 ku mpamvu umucamanza yavuze ko zatunguranye. Mwisomwa ry'uru rubanza yaba Ishimwe Dieudonné n'abamwunganira mu mategeko nta wari muri uru rukiko mu gihe ubushinjacyaha bwo bwari buhagarariwe. Umucamanza yatangiye yibutsa abari mu cyumba cy'iburanisha ko Ishimwe Dieudonné yarezwe ibyaha birimo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, icyaha cyo gusaba cyangwa gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina n'icyaha cyo guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. Perezida w'inteko iburanisha yavuze muri make uko urubanza rwagenze kuva ku munsi wa mbere kugeza ubwo uregwa aheruka kuburana. Urukiko rwanzuye ko inyandiko z'abakobwa batanze babazwa arizo zifite agaciro naho izo bakoreye kwa noteri ziteshwa agaciro. Wakira aho ngaho mbabarira cyose turi kwanariza icyo umuntu yamanutse muri gihe ndi gusoma buretse gato wijya twabyumvise reka tubanze tusome hari akantu uvuze reka wa devu buretse gatoya agaciro kuko zifite agaciro naho izo bakoreye kwa noteri ziteshwa agaciro kuko zitavugisha ukuri. Izo nyandiko bavuga ko zitavugishijwe ukuri kuko zateshejwe agaciro ese nizo aka kanya zise zituma Prince Kid direct
akatirwa imyaka itanu. tukiri aho ngaho, wibuke ko ejo bundi amajwi y'ibanga yafashwe bivugwa ko ari Muheto wayafashe. Wibuke ko na iPhone bavuze yayafashe, twasanze ayo majwi yaragiye hanze iyo iPhone itarasohoka. Twagiye tubona ibintu bidasobanutse muri uru rubanza kugeza ubwo Prince Kid aburanye agataha ari umwere agaserebura. Nyuma yuko basubije muri systeme ndetse babonye ibimenyetso bishya, nibwo Prince Kid yavugaga ngo rwose naratsinze n'urucabana, reka nirongorera umugore wanjye niturize. Nyuma yo kwirongorera yari ari muri honeymoon agiye guhita yikorera idiride. Hari akantu usomye hejuru ngo n'abari bamuhagarariye ntibari bahari. Of course bari bizeye ko ari urucabana batsinze, nta kimenyetso gihari. Wibuke ko usomye hejuru ngo impapuro zamushinjaga, izo mpapuro ni uribuka umugore we bamufunga ngo yagiye gusinyisha abantu ngo ibintu bitemewe, akaza ku umwere ndetse bikagaragara ko ibyo yakoze byari bikurikije amategeko imbere ya noteri asinyisha abantu. None ni ikihe kimenyetso kindi bagendeyeho ku buryo uvuga ngo Prince Kid birangiye? Ese abo bana ko nta mwana muto urimo? Kuzi ko urubanza rwatangiye bavuga ngo hari nabo yanywesheje ibiyobyabwenge, abandi bakamupima bagasanga ari clear. Ibyo byose ikimenyetso kimwe kigenda gikurwaho, birangiye hejuru y'igikundiro yagaragarijwe n'abanyarwanda. Sapoti ngiyi inkuru mbonye ari akasa mutwe, nayibonye unyumvire none kandi narindi buretse wumve niyo mpaguye breaking nkayikora ku rukiko. Urukiko rwanzuye ko inyandiko z'abakobwa batanze babazwa arizo zifite agaciro, naho izo bakoreye kwa noteri ziteshwa agaciro kuko zitavugisha ukuri. Ibaze nyine mbere aburana b'umwere zari zarahawe agaciro, abumwere niki gitumye babonye ko zitakaje agaciro, ko hatari ukuri? Hagarutsemo rya zina ryagiye rikugarukwaho, nta kintu nshaka kubivugaho, ariko Mutesi Jolly yagiye avugwa muri ibi bintu n'ubu ngubu na mbere yuko asomerwa. Buretse gato umucamanza yavuze ko Prince Kid ahamwa n'icyaha cyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, kuko urukiko rukuru rusanga yarasambanyije uwahawe kode ya VMF amufatiranye n'intege nke. Bro, aka ni akasa mutwe pe. Wahawe kode ya VMF ni ibiki ko nari kubyumva? Ntago nyine nshaka kumuvuga, ariko byagiye bijya hanze VMF ni ibiki? Aba bakobwa bose bari bafite amakode. Uwo rero yenda reka ndeke kumuvuga hano mbere ya kamera, ariko turamuzi wari ufite iyo kode. Ninde se kutamuvuga? Hoya Simaka nawe. Ibi bintu by'imanza si ibintu byacu, nuko Prince Kid yari afite ahantu ahuriye na showbiz. Twagiye tubona abanyamakuru bagiye bavuga aya makode. Jolly yahawe kode, uwitwa Muheto yahawe kode, uwitwa aba ba Megan bahawe amakode. Buretse urukiko rukuru rwahamije Prince Kid icyaha cyo gusaba cyangwa gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina kubera uwahawe kode ya VKF wabimushinjije ko yakimukoreye inshuro 3. Ntabwo mwibuka se wa wundi niki nyine wavugaga ngo n'amatabe bayamuhaye? Ese Prince Kid basanze itabarizi cyane ntaryo yarazi, niwe ubonye uri kugaruka. Ese wari twasanze ari mukuru? Hano hari kode ya VMF, hakaba hari no kugaragara kode ya VKF. Wa wundi uri ku ngoma nyine bintu nk'ibyo. Indese oya nta kintu mvuga, twe ni showbiz gusa turababaye. Abanyarwanda badukurikiranye barabyumva barabizi ngo yabimukoreye inshuro 3. Ngahiba ku rundi ruhande ariko yagizwe umwere ku cyaha cyo guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina yashinjijwe n'uwahawe kode ya VBF. ari we Muheto. Niwe VBF niwe bashinjaga ko yamushyize ku nkeke. Wamushinjaga kumuhamagara mu ijoro amusaba kuryamana nawe undi akamuhakanira. Urukiko rwavuze ko rusanga ikimenyetso gishingiye ku majwi igitandukanye n'ibiteganywa n'itegeko bitewe nuko ari ubwa Prince Kid yakoze icyaha. Urukiko rwamugabanyirije igihano akatirwa imyaka 5 n'izahabu ya miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Prince Kid agiye gufungwa mu gihe yaherukaga kurushinga kurushinga na Iradukunda Elisa wabaye nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2017 mu birori byabaye
kuwa mbere Nzeri 2023 Prince Kid yakatiwe igifungo cy'imyaka 5. ngahibaze koko cyagoye bona bagara Sky tunye byo sinca no kubisoma. Reka twihanganisha umuryango, reka twihanganishe Prince Kid, reka dufate mu mugongo uyu mwana w'umukobwa w'umuminsi ndetse wamaze kuba umudamu umaze ukwezi kurenga iminsi mikeya ari mu kwabuki, ndetse bari bazi ko batsinze. Ngewe nsomye inkuru none hanibutse highlight z'ubukwe bwabo. Prince Kid ari DJ, Elisara wari kubyina za No One Like You za P Square. Mana yanjye ubu bari bazi ko nyuma y'ukwezi biragenda gutya Sky 2 cyakoze cyo. Reka tunashimira ubutabera nyine. Ntabwo Prince Kid yarariyo mu makote nyine yideko yavuga ngo ngenje gucimaka. Nta muntu wari uzi ko Prince Kid n'uburyo yaburanye. Reka nkubwire mukanya twavugaga ibya Titi mu mbone yanjye mbonye ataburanye neza cimaka, mu gihe Prince Kid we nibyo yaburanaga wabonaga kacimaka hejuru y'abavoka bafatika yari yarashatse. Ariko bwa nyuma na nyuma reba ibibaye, gusa tunizeye ubutabera bwo mu Rwanda ko buciye impaka. Ariko azajurira cyangwa byararangiye ubujurira bwa mbere kandi yari yarongeye ubushinjacyaha bwarajuriye. Arya Dani iyo bagukatiye deja Dani ntabyazi ubu ngubu deja agiye gusubira mu gipangu. Induru zavuze, igipangu yarakimenyereye, yarakusanyije udufaranga tw'intwererano, ubukwe bwiza. Ndetse reka turebe ko none se umva mu bazerata Dani, iyo bakimara kugukatira nk'uko cyangwa abantu muri comment baze kudufasha, iyo bamaze kugukatira nk'uko ubu redi ntago usoreje kuyihe mbwira umurongo wanyu musoreje. Prince Kid yakatiwe igifungo cy'imyaka 5. Hari umurongo uvuze ngo hasi ngo agiye gufungwa nyuma y'uko yari amaze igihe kinini cyakoze ubukwe. Ntabwo bisomye agiye gufungwa nyine ko batavuze se ngo afite ububasha bwo kongera kujurira rimwe. None azajya mu rukiko rw'ikirenga ngo arenganurwe. Yagiye bro, yagiye. Twihanganishe umuryango we, natwe muri rusange twamukundaga twamukurikiranaga, ndetse iyo umuntu akoze icyaha abagomba kwirengera ingaruka zacyo agahanwa. Gusa bitushije abantu benshi. Narindi kuri ama video yo ku rukiko nye narindiyo ndaje ngusanga Serenity kugira dukore iyi nkuru ya Titi none ya Prince Kid nsazaha. Mana yanjye kuko Titi yagomba kuburana ariko Prince Kid agasomerwa. Abantu ndi gukurikirana za Instagram ama WhatsApp status aba influencer ba Jihad bari kurira, abitwa aba banyamareba ba Jean Paul. Ndibuka nk'iyi poste ya Jean Paul. Mbabara tubisoza abantu mwihangane nakundi bigenda. Ikosa ry'umuntu niyo nshuti yiwe. Njewe nta nubwo nje buri cyane gusesa, nta nubwo nje Prince Kid tuziranye. Gusa nje nabonaga yikora turatuntu ategura ibitaramo nkavuga Prince Kid yabaye umuhanzi. Prince Kid yari rwiyemeza mirimo, ndetse ahedinze iyi company yateguraga ibi bitaramo by'abamisi. N'ubu yari yaramaze kwinjira mu mwuga w'ubu DJ. Urumva n'umuntu ufite anahuriye na showbiz cyane. Birababaje, ni inkuru ibabaje, ndetse twari twaramaze kwishyiramo ko agomba kuzacimaka agataha akacana umucyo. Siko bigenze, ariko ubutabera bw'u Rwanda bwacimaka ku buryo ikintu butweretse cyangwa uburyo ruciye mu rubanza akenshi twamaze kubona ko rwose hari ibintu bifatika baba bagendeyeho. Nukubihanganisha gusa ntibitujire no kubabara. Nta kintu mfite cyo kuvuga. Sozi iyi nkuru najyaga nsozi inkuru, nawe sozi iyi nkuru. Nakundi reka twihangane nyine tu, Imana nyine imufashe agiye kujya mu gipangu. Imyaka 5 ni myinshi bro, nta no gusubikirwa kurimo. Basi se buriya basi yari yananiyengekse Miss rwose yaramutayemo n'iki benda nako karubumu ngo abe depite se. Prince Kid ko ari umurashe. Wibuka ibintu bamo izo nkeke n'ibicya bari tayararegeye. Wira mama yake cyakoze aramutse asize mama yake yaramutayemo wagwani. Akaba benda iyo myaka 5 azaza turi kuvuga ati ka Kid gatoya ewa na kandi ga Kid
ngayo nguko rero abakunzi bacu kuri Oasis TV1 reka tubashimire tubabwire ngo mubane natwe ndetse turashaka kugira ngo iyi weekend yuzure tumaze kwinjira mu 5000 by'abasabu kuko turatangira kuwa mbere turekura imiriro. Reka mbifurize kugira ibihe byiza natwe kandi twihangane turi gukora iyi nkuru kuko ni inkuru ibabaje, ni inkuru iri sensitive ariko nta kundi niko mwisi bimera. Tubifurize ibihe byiza. Ciao ciao.